Muteteri we. Icyo kirabongo. Muteteri nkigurira. Simukira. Ndaje yabarekera kukumbya ngo gukomanga numvise. Umeze nyuma y'urukinza yarubwubatse. Yeho ndaguriye. Ndaje. Nkingurira. Ndaje ye. Nikodi, umaze kwibaramo iki? Kuki ngomba gukomanga kabiri kose utarankingurira? Waketse ko urugo ari urwawe? Tarangwa rajindira junditse agasuzuguro. Nutareba neza nzakagukamuramo. Kose ubwo kumbona utahanya umunabi nabi ukabonduranya. Ubwo kuko urumva wifuza intonganya z'iki gicuko. Agasuzuguro ko muri urugo karandambiye. Icyakora nibuze ubwenge. Wanyitondera kuko urebye n'abakawe kashoboka. Ntuzibeshye ko ari cyagiye wafatanije na bene wanyu bashyiraho igitugu ngo nkurongore. Abo bene wacu sara umugozi bagushyizemo. Umugozi. Niba warorera. Niba utangiye kunyiterura aho uzabasange bakubakire. Umenye? Ni mu gihe umaze gushyamana go kuyahaga hagati y'abashinyaguzi. None uranyitura agasuzuguro. Akarime koshwa nakandi. Hari ubwongo nkwihoreye byantwara iki? Uti ngo raturangira abahetsi nushaka kunyumva? Cyangwa uritangura ngo nakubaza aho watinze. Imbaza turancunga. Maze nakubwira iki ko amaguru ararabunga amajuru arayawe. Ibyo birandebaho iki? Icyo ngusabye gusa nuko utazajya uzunturaho ibitutsi. Aho ni mwumvara? Uzamumva? Uzajya ubisigiye wagorobereje cyangwa nunashaka urare. Koko gatinye kukanuka. Ariko wa mugore we urakomeza kuntondagera amaherezo urambona. Ese umuntu ndatinze hanze nazanirukira muri uyu muriro utazimo wakongeje hano nkabaho. Naho miseke ndarwana jye ushobora kukwihanganira tukabana muri uku kuzimu kwa Nyamuzinda. Ukuzimu n'urugo rwawe? None urabona ari iki? Naho nukumirwa. Yewe ninjye wakakwemeye koko. Maze nakubwiye ko nkwihorera icyo ntakubwiye ntuzamvamo. Nifite agahanga gatoya mawe yankakarinda uruguma. Mana ndeke. Maze gatsindagira amagambo. Ngo tugire ngo. Ariko rwose ko Nyagasani. Dore aho ijoro rigeze mugenzi wanjye mbabarira twoyayo. Twihakabanga nibura. Hatwihereye rubanda. Tureke n'umwana yisinzirira atakangukira kuri induru. Ugize ngo iki? Ngo umwana uzamushyire sa mubikire. Ngo ninsicike mu rugo rwanjye. Ngo ninsicike. Harari wowe uje kugwa kugahinga. Ya baba. Ngo umwana dakangurwa n'induru. Muterura umujyana habituzi. Urankangisha siki. Ntaragushaka sinaryamaga ngasinzira. Nushaka uzatumuke maze induru ihuje. Ko Nyagasani. Gatsinda mwe nkozi zibibi ntiziko zihururu. Ubwo suransuhuzaho imitima ngo tugire ngo urababaye. Ubwo urantera ishozi. Duzi ko isheja rigira imfura yanjye. Iyo mfura se tutabona wabyaranye n'igiti. Ukeka ko tutamubyaranye nta mubyara handi? Wibwira ko ari wowe ubyara wenyine? Uzi imfura mvuga ari igihe. Oroshya se. Ararara. Uri nkangisha se wa rubanda. Ariko noneho si gusa banza ari simbizi. Mbese ko ndewe uhise ujya mu cyumba noneho ntabwo ufungura. Iyo mikonje rubanteze niyo njya kwasamira nanjagizwa. Byirire maze ubona imbaraga zo kuntuka. Birake. Pagari usiki. Ubwo hashe inyama zo mu kabari. Ariko se rwose kureba isosi yari igishyushye waje ukarebaho dukeye. Isosi? Yirire. Yego. Dore no kuri ya nzoga yavuye muhira naguhishiyeho agacupa. Ewe. Izo mwene ntizabiye hedi. Baba. Yewe. Niba ari inzara kiwanteze ntazo ndiye maze ukunda ubabari. Sana no hugeze n'igihe cyo kunshira amarozi. None se urwago rwo muri rimwe rumaze icyumweru mu nzu nige rwari rurindiriye. Genda urwinywere cyangwa urumene. Ese nzu wanyu barakohereje iki? Ubwo se gihe wakayinywereye mbere hose wabaye iki? Ahisangiraga n'abandi. Ariko yewe. Ubwo waje kumbikiririza ute? Zino simpuhwe. Ese zaje guturuka kuki kutigeze uzigira? Ntayo nyoshye. Yireke mbabare. Ndayiretse nyine. Cyangwa simbona inzira zinsigana ari nabariki. No kumpirika bampirika. Reka nkubise nigire kwiryamira. Genda. Mana koko nzagirene. Nzakora iki kugira ngo yemere ko nsigaye mukunda atari nka mbere? Ubuse koko naremewe kuruha?
Ega nuko muruhuza nta kundi. Nuko bitangira. Urusurwa n'urushako gito. Kuki Imana yaremye abagabo yabemye umutima ugira impuhwe. Cyangwa se wenda ubona ashatse niwe gica cya kirimbuzi. Nacumuye kimwimanye cyatuma ncana ntiwake koko. Ubwo igicaniro cyacu kigahora gicumba ibitutsi kifumbitse nabi. Reka nanjye mfe kujya guhena nduzi ko haryama bafite umutima ukeye. Yewe data we, nawe se ko ndaye ntamwatsa amafaranga yo guhaha. Ejo nzayamusaba mu gitondo ntazantumburukana. Asiki nzamwihoreye ubwo yabishe. Zongera nirukire mu Kabagorora azanguriza. Yaburetse ko nawe maze kumugondoza. Macari ucitse ujya hehe muri iki gicuku? Cyane umwana se kwituma? Ntabwo ari Macari ni mu Kabagorora. Numvise ukomeza kuba urusa n'uwabuze icyakujyana kuryama none nari nje ngo tuganire. Ese sigaye none humviriza inyuma y'urugi. Reka da. Nanjye ngo umukobwa arasinziriye. Nako ni hahandi ntawe utaza agasigaye muri uru rugo. Abahise n'abagenzi bagiye kutwota nkanswe wowe tubana ukabutuza imbere n'inyuma. Ego ko birakuragaje se kuza ngo tuganire. Ureka sindakaye. Ngaho ngwino tuganire se kujya kuryama nibura yahuniye. Tutongera gutongana tugakotsora none. Ihumure ari muri nini. Nyoze nyuma y'urugi rw'icyumba umugona ari wose. Ewe umenya none yagatumuye koko ntabwo abundi twajyaga tumubeshyira. Tuvuga hore bya byose uko tumukango yadukumura akadukora icyate. Dore ko yarunguranga nakabutinde. Afike maze ndakwiyamye ko ntukiri umugabo di. Urumva? We ntukiri umugabo numva. Sinakwemera kumwanduza kandi ntunze. Urumva? Niba tunatongana ibyo ntibikureba. Ndamukunda ntugomba kumusebya. Aha. Ego mama rero. None zikoraho. Gushaka abanza babirateranya umugabo n'umugore. Wakabimenye se? Mbabarire nasaraga n'impanga mbi. Ese ubundi ubaye iki? Iyo umugabo yitonganyirije umugore we kuko mbeza monde ndetse kwita amata nk'isazi. Mbabarira wirakara. Sindakaye ariko urantangaje. Reka nigendere da. Yereka winyavumburira. Ubundi asa n'uwataye umutwe rwose niyo mpamvu nkubwiye nabi. Nsigaye niyenza nk'umwana w'uruzingo kubera ko yandakaje. Tuna nanone tumaze gusamuranya. Ntacyo muzizuza amaye. Ko ari umugabo n'umugore se. Yewe mvuvundi uzi neza kuko kuva igihe twabaniye kera kose tutigeze duhemukirana rwose. Ureba niba mbitangiye byaba biturutse ku budodo bw'urugo. Numara gushaka wawe niho uzumva ko bitoroshye. Wishinyaguje amaye. Mushaka se. Umuntu agira imbogamizi nyinshi. Nibazo rero bihoraho ngaho bikagushisha ugatangira kwiga kuvuga nabi no kurakazwa n'ubusa. Umushiho ugashora imizi. Agasana. Numara gushinga urwawe niho uzumva imyifatire yanjye cyane igendakaye. Sigaye se gukomeza kunshinyagurira. Niba byari bitunganye vuba tugatungana ariko twabagore mushinyagurira abakobwa koko ngo tugire ngo urakomeje tuza muti. Aha tinda gato umushake akwanike maze utangire wicuza icyatumye wirukira kurongorwa. Ariko mufite Prasuri utashya ntemagura ntitwashakanye ejo bundi. Hora yewe horaho kwirata. Nanjye byanjye byari bitunganye vuba. Naho ibyo bindi uvuga ntacyo bimbwiye. Kuri umugabo se nkarira ko kumushaka ari umuruho amaherezo araba yayo. Ntarira se. Reka gahinda nakakurushaga muri iyi minsi. Ko sinari narihebye bikomeye narabuze ipfa na ruguru. Cyakora uyu munsi nabonye akandi ko kandi magatima da. Ndetse ko nabyo numva ari nk'inzozi. Ahubwo nibyo nagira ngo mugishe mu inama. Afise we ntera ubwoba. Ese byo numvise byaba ari byo? Ni koko se? Kabagoro. Ntabwo ari bihuwe nkuru ni mama. Ko ntacyo nsubiza se. Mbwira niba ibyo numvise ari byo mu Kabagoro cyangwa se ari ibigambo by'abantu. Nibyo. Uratwite? Yego mana yanjye. Uratwite koko? Nibyo. Ndani muri ahubwo ku kwezi no kwa kane. Yego shenge. Ahubwo rero nkuri baye impamo. Nabi gicucu mama nabi kigoriki.
noneho ndabyumvise. icyo wumvise ukavugira ku muti w'iryinyo ntaragusobanurira ibyanjye niki ugomba kuba wanyumvise nabi. Unsobanurira. Ndumiwe koko. Ndumiwe kuko njyewe ikigoryi w'umwasa mutagira icyo menya. Utazi ubucakura semenya ururo n'icyatsi. Mukabago ndumiwe koko. Unkorera ishyano ntabikekaga. Ishyano ki? Yoo, Mukabagoro. Bansekera simbimenye. Simenye byari byo wagacuka we. Bancira amarenga sinkabyumve. Maze nkaba mbimenye nyuma y'igihe koko. Yewe, ndumiwe n'impamo y'Imana. Koko, umva ko bagira ngo iki? Ndanyukiwe pe. Ego, ufashwe ute? Ehe, bakwihorera. Ceceka washyano we. Sike. Nkozi y'ibi bitwikiriho rw'intama. Mbere ari ikirura. Sibaho. Uri igikoko pe. Uri umugome wambaye umugoma. Nta soni ukavuga. Ese uburanziza iki kuko? Koko. Ngo ndakuziza iki? Yoo. Mane, ni ishyano. Kuba warakoze ishyano koko ukarikorera mu nzu yanjye. Ukantwarira umugabo ngo nanjye ncumbikiye za makobwa. Naho ni mukeba sinkabimenya. Arahagazwe. Baba, ego Mungu wanjye. Ndumiwe pe. Mutete, nawe ugeze? Wasaze se? No gusara nasara. Ayo magambo yose usukanuye uyavanye ku mutima koko? Yewe urambabaje pe. Wowe nziranye bene ako kageni. Nawe. Yemwe isi yaroramye pe. Imwe muyoreka. Yoramye se yoramye. Nagira ngo ndabwira umuvandimwe none ndaguhebye pe. Naje kukugisha inama. Warakererewe noneho. Ariko uguramura iki koko? Singibarwa nakubwiraga abanyandikiye. Nagira ngo uyisome none umbereye ntatu utamenye ibirimo. Ya ngomba kumva nabyumvise. Nta kindi ngukeneyo. Aha. Ego gatinyuka kavuga. Kagira kamvire mu rugo. Cyo kinyenda rukitazankurura nakataraza. Beba ko amahano yadutashyemo. Umugabo asigaye atanshihura. Yaransekeraga mbwira ibinyuze umutima. Yakise ntawe utayikora mu nda. Sha, umunsi nageze mu rwanye nzagusubiza. Aha, ivugire maye. Vuga ibyo ushaka byose uri mu rwawe. Yewe, abagore muratangaje koko. Muri bamwe pe. Abagore wasubugurire bukabona uri iki? Kurimbura byose. Umva nuri umugore, nuri umukobwa. Ntacyo uri cyo pe. Uri kibura byose gusa ntacyo. Ariko ubwo nta soni ufite zo kunuka bene akakageni nkaho uri musiki ugoroye. Soni warazineye pe. Tete. Muteteri iki? Kwandi ko sindimbura byose nkawe. Sendi inkozi y'ibitwara umugabo w'abandi. Goro umuvandimwe nanjye ngoro naho babuze. Ubwo bagiye bacu nibabyumva kuko bazagira. Genda se. Se wowe ugiye wari ufite itagiye kuvuga. Cyane koko. Banegura nari nege banenge itirora. Wakwiyeroshyama ko ntabahetse wo kuguheka. Ibyo ntiwabyitwaza ariko. Si kimwe se. Waye ntese se we turi kumwe. Muri kumwe. Ntigeze mwe babandi nkuko ushaka gutwara uwanjye. Ngo ayiguteye yaragutwaye. Yabaye sinamenye wakwandura ugiye kwandagara indahiri Nyarwege. Nabwo kandi bamushyizeho igitugu. Uri yese nyabo. Itonde di. Uretse nkubwire niwe ushatse urambona. Niko Mutete. Ntiwikoye. Umusaza we n'amacuti yawe bagatanga amayoga y'ubukwe. Maze sinamenya karongoro wataramutse. Ibyo ari byo byose narashingiwe. Wabwirwa n'ikisege kuwanjye atazantwara. Iruhukire rero azantunga. Nuko mbwiye ngo agiye kugucyura. Indese. Inama mwarayujuje ngo mugiye kubana. Sha, sinzi ko bizashoboka. Bihuzwa se n'iki? Mukabagoro. Sinzi ko bizashoboka. Nanjye nzakabikeke. Mushi hasigaranya ntemera umwana atema umuboya atema umuyaya. Nawe ajya hagahenge uretse wowe wenyine utoneshejwe. Ni wowe uvugishwa neza, ni wowe wareba neza, ni wowe wasekera. Aramaze. Nawe nge simbimenye. Nabigicucu mama nabigicucu. Ije niba ubyihimbiye ariko ntabwo nigeze mvuga ko umwana ntwita ari umugabo wawe. Uramenye ndakwisabye. Ndabizi ko mugambirije kumpirika ngo nsungure. Ari kuribeshya. Nako bose barabizi. Ariko Mukabagoro ntabwo uzahabura ibeshya. Tuzapima pe. Niwenda no mu Gisaka nzagereyo. Uzinduke. Ntabwo uteze kunsimbura narimo. Ntabyo nkeneye. Musabye gusa kuzinga karakawe kose ukamvira mu rugo nona. Bitaraba umwaka ndetse. Bitihise nkarwotsa rukaba umuyonga. Ngaho rukongeze. Nihanganiye byinshi reka njye kumukangura. Mutumburure mu bwiza ukuri kose. Maze mbashyire hanze igihugu kibamenye kibote. Mukabagoro urakoze. Aya nama yerere n'impamo ndetse nakumiro pe. Ariko nabyukaga ngiye kuko. Narinje nguteyage duterana inkunga.
reba ukuntu bigenze yizemo ko ngiye kumutwarira umugabo kandi yibeshya yewe nawe uzinuka ngo atahe ku mutima wundi koko buriya mutetera mu wiki reka nyine ndebe ko natora agatotsi ariko ntabwo mbihamya nakongeye kugisha umutima inama mbazije uko mwiye kubigenza Imana kugitanga ibyiza bicagase ibibazo Mana yanjye rwose ubigirira iki rutabagisha amaze kunyandikira abwira iby'ubukwe nari ko agahinda gashize none rero amahungu umutetero uri yanzanyeho ngiye kumutwarira umugabo zandara amaherezo mbese waramutse nawe wabyutse mbese mbonye mbuvamo naryamire sinzi umuzimu wanteye umbuza gukanguka icyangombwa nuko wasinziriye neza nanjye naraye nshikagurika reka sinakubwira rwose warose iki warose Imana nishinyagurira dawe mana se ko yereka bene amahirwe nanjye nayibona ko numvura mutsuganya se nk'umuzimu wo mwihemba aho ni mahire nukuri ururimi rukunda kuvuga naho ubundi amahoro n'amahirwe byanjye biragerwa ku mashyi bitese kandi naraye ntunganye nako ntacyo nakubwira nzagutekereza amagambo amuna nayateguye neza ntafite ikiniga kuko umutima usobetse amaganya ndasobanura amagambo urashaka kumbwira si ibyo mwaraye mupfuye na muteteri iruhukire nabimenye byose nibyo rero ubu niyemeje kugenda nkabaha rugari mukibandirwa rugarama ujya he mukidagadura rwose mu rugo rwanyu mva ko ari igihe gashubi wahuje kunezerwa reka nako ntoyayo noneho umugore wawe anyumvise yampamba ntawe uhari ruhukire ntashobora kukumva kuko yagiye heze noneho se yaba yabonye inema zo kujya mu misara yego ajya mu misawe ntayo yagiyemo ahubwo iki ari kugira hino mubwire undi hafi muteteri yagiye ibyo nabyumvise ko yagiye ahubwo wari uteruye kumbwira aho yerekeje yagiye iwabo ngo ubuzima bwa hano bwamunaniye ngo yantayira ariko ye abagore murasetsa koko cyangwa yagira ngo abone uko yisangira amacuti ye yagiye se koko Radio Rwanda yafunguye mu gitondo apakira agenda yewe unebwoba n'ukuri uruhu runyurosotseho reka nanjye ngende da aramusagarusa akansanga noneho yamwanya urasigira iki se ko yakumpaye yakunsigiye akunsindira none nawe utinda hafashe ni ngombwa kugenda ni hahandi hawe yakunshingiye byarangiye rwose igumira ni akazi ke niba byari n'ibyo amahirwe yanjye abahinda oya ngiye kugenda nta kabuza ntuzanyite umuntu gitonda bigusabye rwose ariko urajyahe nta na rimwe nigeze ntekereza kubahemukira cyangwa se kubashakira icyabaviramo intonganya n'intandaro yo kwahukana impamvu ingana uruhu koko kubona ukuntu umuteteri rwose twabyirukanye akaba ndenganyije bigeze aha kandi nawe yihemukira yisenyera wimubabarira ngo indahanwirira ku mahano ni akazi ke rwose ntuzagire ikidodo ngo ni wowe udusengeye ntabwo twigeze twubaka rwose ngo rukomere naho ndetse twaratinze ngiye kuba bisa mwiyunge nagira ngo kandi ngushimire ko mwancumbikiye reka nta gitangaza gihari cyo gushimwa uretse kuri mubyara wa muteteri n'undi wese ntitwamucumbikira dufite amikoro nubwo yaba ari rubanda ntatswe we watangaga umuki yo haramukaga igihe mu mibanire yanjye nabo ibyo ari byo byose mwarakoze nkaba kandi mboneyeho kanya ko kugusezera ariko ntusezerana kwirukanye niba utanyirukanye umugore wawe yabigukoreye kandi ari we tuva indimwe akwirukane se niwe warwubatse yabikoze ariko icyamubaje gusa nuko yanabikoranye ubupfura buke anyitwaraho nk'ikomo kandi bitari ngombwa we kwirirwa uhogora mwana wa mama ubwira umwumva ntavunika byose ndabizi kandi ndi mukuru bihagije ku buryo ngomba kwifuturira ibintu nikose kuko ngo uratwite wabimishiye se iki kuki utabimbwiye genda barampemukiye rwose
kubona mbibarirwa na Mutetera nkina ku mubyimba ngo umwana n'uwanjye. Kwisare byinshi binanirana kuvugwa. Icyakora buri joro nateguraga amagambo yo kubibabwira. Nabyiyemeje neza maze bwacya ururimi rukagobwa nkabura aho nabituruka. Kuki tutanyizera kandi uzi ukuntu ngukunda? Mbese nka uri mushiki wanjye natabaratewe. Umva, nijoro nibwo naringiye kubibwira Muteteri ngo aze kubikugezaho. Mazaho kureka ngo mutekereze neza uko biteye ngo mubwire ibyanjye kuko nyandurukana. Ahita anyuka nabi ngo ngiye kugutwara da. Wishinyagura mugore mwiza. Mwanyitwariye se maze ikibyimbye kikameneka. Wose kandi ninduje kuturogoya. Yewe reka njye gukara abadora amanywa arakambye atagira usanga asa n'akavurivundi. Ihumuriro baranga se ubwo barana barabuhangamwe. Irohokera rwose se ubwo ushakira mu mazi. Babarira di. Ariko nindi yakwitonza arashaka kumenera urugero rwo yigeze yafashe kubaka. Ndaje ngo ukingurire. Ese umundi nindi? Ninjye Kanamugire. Ni wowe sha? Ni njyewe. Injira ntiyakinze. Oh Kanamugire, ramba mwa. Komera. Tese sha. Ndaho. Wese wabonye uva mu buriri. Ndeka sha. Saza gatwaraye twiroshye masashegeshe. Ceka. Kinavuna. Ndumva umutwe wamenaguritse nta rugingo nfite rwose n'igitangaza. Ahubwo ndamukanye n'inzara. Ariko sha ntacyo ndebeye komeze nabi. Ariko ntuciye kubaye. Mvara igitondo. Ivuga twaraye turi buzagushizemo. Sha witeta. Ariko ubu ntuzi ko umuhanga wo kurya arakarabye. Kire cyo mpereza wirebera gusa icyo ngikorera. Untemitse si cyariko. Matari we. Mama kareta ahubwo ibyo. Mukabaguru. Karam. Niba hari icyayi gihari nimuzanire Kanamugire. Reka ndebe. Ngo icyayi? Aha twataramye mu kabari. Ntabwo ndi umuswayire. Reka da niwe biro hamwe miriro. Ariko burya nabo numva ngo hari ukuntu bacije. Ngo bacinyama kantu da. Kawisiki. Ose icyayi. Reka da. Tegereza rero tuze kujya gusengera kuko ntabwo n'ubuntu ku kabari. Wa mwana se. Cyangwa muramu wawe sinumvise umuhamagaro. Sha. Umwana nkuriya wamutumiza ku kabari. Wazwe se niki? Mwene uriya ni ukumutuma amata cyangwa amazi ya nyanja sha. Ariko sha se namenye. Ariko sha umenye ngo yaba twite koko. Aratwite nyine. Hanyuma se bibareba wiki. Cyangwa bibariye hehe? Dorere. Ese ko murengera cyane aho none ko kumwana se wawe ra. Baka nkuko babivuga. Yewe reka n'ubundi singushira amakenga. Sonde hari inkwatira mu nyama. Gihorere. Ijya kubiyange nta gahinda mafite. Ntacyo kubanda kiriya kirara ngo nirutabagisha kizamutera inda. Se urazamurongorara? Nzaba ndeba. Biriya byane biba byaravukiye mu mafaranga wagira ngo hari nicyo byitaho. Amaze se kuzitera bangaye. Nakateye nagitangaza. Amaze kuzitera bangahe sakangari k'abakobwa. Nase mukabagura azabarusha icyabandi bakobwa. Cyatuma rutabagisha murongora. Yewe nzaba mbarirwa. Azamurongora rero yarabimubwiye. Sha ngo gato utazarya kuko karibwa n'abandi. Ukuntu nakunze uriya mwana sinari wo kumugira. Igendere shenge uzigirira umugisha mwinshi. Erega sha waratwawe koko. Barasubirizi. Nese urabona azamurongora twituba abandi. Naramenyereye ndeka sha. Ndeka utanyibutse urushako. Ese nyine Muteteri ko adakoma yagiye. Noneho menya byarangiye yagiye butazagaruka. Tekase. Twaraye dushwanyira pe. Twaraye dushwanye bikabije none ngo yatumutse. Byagenze bite se kandi? Burya tumaze gutandukana nijoro. Dore ko nari nihagiye akayoga kandimo. Ngeze ntibyaruko. Nageze hano usanga turamye ngo rantegerejera. Sha. Turasamuranya biza gukomera sakindiza kubyara ikindi. Ubwo se cyo mwapfuye? Icyaje kubizambya byose nuko yaje kumbwira ngo agiye kwirukana mu kabagurura ngo atazamusimbura. Sha, turatukana koko. Turacyurirana bibu mwaka umaze ivura ibura gatebo. Yampaye inka. Erega byacitse ko mbyumva. Murabe barasura bizi. Sha. Burya akayoga ni ingenzi pe. Gatera ishema n'akanyabugabo. Ibyo byo birasanzwe. Naraye mubwize nani na rimwe. Ndamukurugutura koko mubwira impigi n'akayihatsi. Maze asanze namuzengurutse wese ati ndagiye. None yafashe ijambo arampima. Nawe utigenda rwose. Nagende rwose. Itangaza ye. Mwumvisha ndetse ko atagomba kongera kunkanagiza igitugu cya bene wabo. Bakinshyizeho cya gihu byararangiye nabonye ndepanda wa mugani w'aba basaza.
ngibyo ibyanjye na Muteteri. Sijya ngo sagatangaza. Yazindutse yarubika hafata n'umwana we nduzi ko atari uwanjye. Maze barashogoshera baragenda. Ngo agiye hisi. Ibyo ntibinciriye ikote. Babwirwe n'iki? Sinzi aho yatorongereye. Abagore ni gitangaza ye. Nabagumye yenda nabona gahenge k'iminsi 2. Ahari yagiye iwabo cyangwa yagiye mu macuti yamusenyera ngo aramushyigikiye. Ariko noneho umenya byarangiye. Uribeshya cyane. Birazagaruka pe. Ntibishoboka. Simbizi. Na mucyuriye nuko yabuze aho acari kuri gita. Yarayatanze impongano z'ibyaha yakoze kubeshya ni kubi. Yewe azagaruka. Sindabura ndagena. Aha nzaba ndeba. Niba hari icyo utazi burya nuko buri mugore wese ishema rihabwa no kugira umugabo mutunzi bakabana bakubaka rugakomera. Uwo binani yabaruharwa akitwa indaya. Akeka gashoboka agaho kakaba kabonye umunyutsi. Ubwo sagiye akibana sibwo yabamerewe neza. Reka ndani bishoboka. Mbabarira. Bene wabo bakamufasha n'inshuti ze zikabona iziri ziramaho. Ubwo se yaje bene wabo batabafite. Igenda umva aribwo yamererwa neza da. Aho kwiririrwa no kurarira inturo zanjye muhata. Yewe icyo wibeshyaho rero nuko igihe yaba yibana izo nshuti ze zikomeye zamucikaho burundu. Zimucikaho kandi zimubonyeho urwaho. Zikagenda nka mutumo wa kinyoni. Nyine buriya bamusura mu mizo ya mbere ariko nyuma bakamurambirwa bakamusigira bariya bamuhamagara akabwira. Ibyo byo. Umunyu wabunze witwa ifu. None se azasuzugurika kuko adafite umugabo umutunzi bamwubahiraga ko ari mukarunaka. Igihe rero yibana ntazaba kitwa umubyeyi azitwa ruraya. Ngo tugire ngo se buriya yifuza ko twagumana. Wagira ngo se. Aha simbi hamwe. Yewe ubwo uririrwa ubishidikanya rero ariko sha uzi ko ukiri umwana koko burya w'amaso ntaguha. Inkumi isigaye ishaka umusore isaba ikitangira inkwano ari ukugira ngo ikundiwe n'umugabo. None wowe ukiraza Nyanza. Yewe bashatse wabyihorera wa mugabo we. Gushaka nawe birutwa no kurorera ukibera umusongareri. Inkumi rero ibyo ntizibikangwa. Cyangwa wakwihereyeho Muteteri umurongora ku gitugu wabonaga mukwiranye mureshya. Wibinyibutsa sha. Ariko aho kugira ngo abyaye ikinyendaro ntibakoze uko bashoboye kose bakamugutsendera ukamwangura. Ndeka ko ari byarangiye se shaho. Uretse ngo ushanye urundi rugero rero ntuzi ko amaze kwahukana kabiri kose ajya kwa basaza be ariko bakamuhinda akagaruka kuki. Kwanga ko yandagara kitwa icyomanzi cyananiwe amazu. Ndemeza neza ko azagaruka bidatinze. Abagore we ntubazura babarirwa tubita ibicucu nyamara urya kenshi baturusha gutekereza baturusha iyeri. Harashaho no kwashatse neza. Sorwa umwana n'umwana w'umunyarwanda. Hari igihe tudatunga na se ariko turigorora. Erega burya kubana no kwihanganirana. Cyakora sizigorora ku mugore ngo nkunde ndamuke. Erega sinavuze kumupfukama imbere ngo urasaba imbabazi. Kirazira nta mugabo hakirizwa ku mugore. Kirazira koko. Kiretse uwo bahunitse yagusuzugura pe akaguhindura imbwa. Nukwikaza da. Ariko kandi shaho burya yari wowe uri mu makosa hari ukuntu wihohora mu cyayenge umuvugisha neza umushyeshyenga maze ukamwigarurira yari yarakaye. Erega burya ntago barushya banyurwa amanuma. Ndeka shaho genera gatoyo ubu. Wenda yagiye kunshakira ibinkuraho kubera incyuro za nijoro. Ngwara gatoye suti. Isuzi ko asigaye azi no kujya kuraguza. Niyo wabimenya se? Sinzi wamenye akabanga mburira ngo ndamutunge ndi mbengi. Ariko zijya tabikoze ni ryari. Yego. Gusa ni warubizi. Reka ta. Muteteri warakura kiri umukobwa ngo arizinguza. Erega ndabizi wabo bafite umupfumu. None se nyine. Ubwo baramutumiza ni ngombwa. Hari nubwo njya muraza nini Kigali. Uwo mupfumu ze kwa musaza we no muri bariya bose bakomeye. Umva nawe. Baba barwana ku bukungu bwabo ngo butayoyoka. Baraterekera bagatereka bakabandwa ariko sinakubwira. Rimwe rero reka bazabinkoze ngo barashaka kumuzana iwanjye. Sha nari ndishe kubeshya ni kubi. Nene bajyana amahano hirya. Yewe. Ngura bayirukana yewe. Nutaraguza azakuraguriza. Ahari wenda umenya ari cyo nzira. Iyi nduri dahoshe kabicurwa n'abazimu.
ibyo nakaze kawera kami ka muntu n'umutima yewe ntiwanenga umuntu ngo yaragujerega kugeze wakumva ko ari bibi ese bimaze ikisha iyo utewe uritabara da cyangwa ugatabaza umupfumu akaguhanura akakugira inama reka uretse nyine ko benshi baba ari abaryi ariko ubundi buryo bahanuzi babaho da barahoze na Bibiliya irabemera ni akazi kabo gese inzara gusa n'ibyo abantu babasenzi nijiji yewe gaye ariko ntiwiyemera ariko rasura bita ibicucu uzi ko bose ubahagurutse ariko mperutse no gusoma ibitabo bavugamo ngo nshaka kubimenya bigumane n'abapfumu bawe ngaho reka tubireke twivugira ibindi yesu ubundi byerizanye ndazimwa ryari none ntibwakeye kandi reka njye gukaraba nambare dusohoke ahubwo uyu munsi ndarya muri restaurant kuko nta wundi muntu uri hano twari gusangira na mukabagorora se abaramusemaye nawe nta hari yambwiye ko ajya gusura fiancé we ubwo ye fiancé ariko abakobwa bo baragashize koko umukobwa ajya kwirirwa ku musore batarashakana byagenze bite koko kandi bemudahana hakiri kare harya ngo n'uruzunguzungu nzaba ndora ngo barategura ibyo bukwe bwabora aha ngo biri hafi ni imirimo yabo shenge ibyo ntibindeba nawe ugenda ukora ibyo ngibyo nyine ukarabivuze tugende ihangane ndaje turashana ifitiye umwuma iryo bazana mbere ndarimira bungu ridapfunduye ndumva nashize pe nawe urakabye oya ntabwo ari ukubeshyesha ibihaha biraka reka Kanguka. Kanguka. Ndumva. Kanguka mubwire. Kanguka. Yewe. Ayiwe, urankanze koko. Twakora iki? Ariko urasinzira ntiwicure. Humura. Wasa n'igihe ki? Humura itonde. Kuki sanyinjiriye mu cyumba? Humura rwose tuzi koko. Humura sinkakura. Musabye imbabazi sinzabyongera. Wigira ubwoba rero ntacyo gutwara. Humura. Ndashaka ko tuganira rwose ndumva ry'inyuma. Kandi ndababaye cyane bikabije. Usabundi ijoro rigeze. Ese undi nsaha ki? Ni nijoro. Nari nkeneye ko tuvugana. Babara rwose wo kundakarira. Ntabwo ndakaye. Ahubwo natangaza no kuntu utinyuka kunyinjira mu cyumba kandi nta na rimwe byigeze biba kabizo. Erega sije nanjye. Maze ugahengera umugore wawe adahari cyangwa wasinze. Ntabwo nasinzi. Wenerana ngo mpinde nkubona ashatse ushaka kunyanika. Nako baramushakiye. Ariko ibyo yagerageje kubyivanamo koko mukuba. Erega biraruhije. Umubabaro mfite kuko ngana ikivu. Ndeka tube tuganira ndebe ko nacumira ijoro. Naryamye ariko nabuze ibitotsi. Nzi neza hano iruhande rwawe ko mbona agahenge. Umva genda uryame tuzaganira ejo habona. Sije batumye utawutinze ugasanga naryamye. Sigaho kumpinda ntabwo ndi igikoko. Uzi neza ko nkuba. Twarabanye kuva kera mbere yuko menyana na Muteteri. Ndagukunda rwose bidasubirwaho. Ariko Imana ntiyashatse ko duhuza amayira. Injongo yaturungurutse sinzi aho yaturutse koko. Maze rushore ritaye yanjye ishore y'uyu mugore ugiye gutuma nicuza kubaka. Erega nta hatagira ibibazo. Bikomeza gucika ururondogoro. Umuntu arihangana. Iminsi ntihora isa kandi si wowe wenyine. Ubwo se utangiye kunyigisha. Ugomba kumva ko iminsi mibi ntawe wicuraho undi. Reka kwinuba rero ngo waragatoye. Ubaye iki? Ninjye ubizi. Harya ubwo ngo bari kugufunga iyo utarongora Muteteri. Ngaho rero reka kwijijisha. Byose niwe byaturutseho. Kubuye buryo. Igihe nta kugiza abandi bose bari kimwe imbere yanjye. Mbabarira ibyanyu turabizi di. Ikintera agahinda kikanyica n'umwana nabyaranye na Mariana. Ese maye ujye umwana wa Mariana koko n'uwawe. Nanjye mbikenge. Ariko surinda kwicuza wabaye waramurongoraga. Sinigeze mukunda byo kumutunga. Niwe nari ntegereje. Untegereza se nagiye he? Ntiwandebaga. Nanjye Imana yarampanye. Ndibuka kera nza kubasura ubana na Muteteri nkamwaragurika nabuze icyo nkubwira. Kandi nkureba nkanegekara bari kwa magamba kambera ingumi. Ko wabona gasa yubwira Muteteri. Naye wanteye utwatsi ngo mvugisha Muteteri.
kandi byabaga ari ukumumwariraho gusa nawe nabagaje gusura ndibuka nguhobera nkaguhonyora ibirenge kubera ikimwaro yewe ntawabibara koko ariko hagatahuza uko byagenze igihe atwitaga amaze iminsi ansura yarangiye hasi inama zirakorwa ubwo nkamurongora kuko bidatinze abagabo bararya kuko imbwa zikishyura ariko abagabo muri babi igihe se wowe wahemukiraga Mariya ukamutana umwana akicwa n'agahinda kandi agukunda uko se wamugiriraga neza yewe burya Imana ihora ihoze koko yaramanye koko ndabyemeye narebwiraga ngo sinarongora uwo ntakunda icyo gihe koko nari ntaramenya ukuri k'ubuzima gukora icyo umutima udashaka umusesindera abandi uwo nibyariye yitwa n'inzara wabujwe nandi se kumurera cyangwa arinda yitwa n'inzara nyina ntakorera amafaranga yamutaye wabo se ngo nyirakuru narere batazamenya ko yabyaye Madama Zero barikaraga mu mujyi nta gahinda da naho umwana arapfukira mu giturage atarya ngo ahage kuzi ko ari wawe se wazamuzanye ukamurera nturi se ntako ntagize byaranze none naranyukiwe ndekereye agahinda kanjugunyura ijoro n'umunsi yewe ntako nabigenza reka noya yo niko ese habarya wibyaye bigize iki twarabirangije bazasaba muri Nyakanga bahite bakwa tujye no mu rukiko mu kiliziya tuzaba tujyayo nyuma kucecetse se ntabwo wishimiye ko ngiye gushyingirwa cyangwa uranyifuriza ibyakubayeho ntibikakubeho biganza byiza ntugashake ngo umere nkatwe rwose ukwiye gushya mu karushinga rukaguma ukicaza amabuno yombi ugatunga ugatunganirwa ukabyara ugaheka ugasubiza ingobyi mu mugongo nakwifurizaga kuzabyara ugaheka kobwa ugaheka hungu ndabigushimiye uzashimwa n'uzagutunga ariko sinshidikanya rwose ko uzamunyura kubera ubupfura bukuranga ntugire inabi mu bana ntukangaranya abagutabaza yego se ntuheza abaje bakugana uzira inzikiranga abatindi komerezaho ariko ye ntuntake uzira kurenganyiriza abawe abana bawe bazahirwa koko bazateteshwa batoneshwa kuko uzababera umubyeyi nyamubyeyi ese noneho watewe cyangwa urarota n'agahinda kamvugisha menshi ibyo nkubwira n'ibyo nifuzaga kuzagirira mu rugo rwanjye ariko Imana ikamera abantu yaritonze kuko impamu kitozi ingenera umugore uteye ukundi utera intugunda ihangane rero ngo ntacyo namutwara ndusha amaboko avuka heza nyamara kandi buri yaribeshye umukobwa w'umupfu yirahira imfizi yasi we mukabiriza nawe kuko je dutongana yaranyishe sinzi icyo nari nkuvuza naba arantarutsa ubwo se kikwereka ko agukunda yego nkunda we igishegabo cy'umugore isuzi n'ikindi ambajije ko twite namwemereye ko ari yanjye nta shitida yazari yasira ye ararikokera koko reka sinakubwira kugeza bamubeshya umbeshyira wagira ngo se nsubize ikiyo shitani ko yaraje abinyemeza murekeraho nawe dore igihe bamutobeye niba umuhazi utakimushaka ubyiyemeje neza uzamusende mu kinyabupfura aho kumusiga ubugoma adafite ngaho rero wamurengera none inkoni ikubise mu kiye wirenze urugo buriya se wowe ntiwamubeshye ego ko wenda n'uwanjye niko azangira ariko ntacyo urukundo mukunda ruzabona intwaro sinzatsindwa we kuko rero atigeze akunda burya kwihangana biramunanira ahubwo buriya aba nkoba nahindukira kamama namusekera kansekera nawe wamwishyizemo ku buryo udashaka kumwihanganira ariko nakwihanganira umugore ushiha ntacyo ashobora kunkorera gitunganye nuko wamwishyizemo nyine ndabona rero usa n'uwatse urukuta hagati yanyu gerageza urusenye maze mushyikirane ubwo icyo akubwiye ucyumva ukundi icyo agusabye ukamujugunyira ukamutega imitego ngo afatwe imwe akayigwamo indi akayisimbuka ukamuryoza ibyo yakoze n'ibyo atazi aha yewe abagabo namwiyeza nk'abana reka shaho usigaho reka kwihanganira mutetere n'umusaraba ese ko kera umugabo bamushakiraga umugore bakubakana ndetse bakanasazana batari baziranye reka ibyo ni ibya kera nawe yego nanjye simbivugira gushyigikira uwo muco wa kera ariko n'urugero rukwereka ko kwihanganira nari ingenzi ni umuco mwiza w'abanyarwanda ariko ndareba ngasanga isi yarahindutse ntawe ukibasha kwihanganira undi umwana ararya nyina umubyeyi aratema umwana umukozi aritera agashaka gusumba umutegeka umukoresha agakandamiza uri mugufi ngo amwereke ko azi gutegeka mbese ntawe ukiyoroshya bose bashinze ijosi ibyo ndabyumva nzaba ndeba yewe ibyo ndabyumva ariko sinshaka ko mutetera ngiragaho bahingana ngo nuko amaze gushyama mu rugo rwanjye
nariteretse rero sinakubwira. sinzi icyo nabamarira mwembi ngo mugire ituze n'umutekano. Icyakora kwiyoroshya ni byiza da. None naje kugana gusaba imbabazi uzamubabarire nzi ko agukunda agiyeyo. Ankunda? Ankunda ati? Nawe nega muri imisa atangiye no guhinduka. Yisubiyeho ku buryo budasubirwaho da. Mbabarira kabaye twende ntikoga. Cyakora ngiye kubabisa mwiba kurwanya mu ruvugurure. Wanaye mu cyazambabarire ntazanyitwareho mwikoma. Ndumva nane bareka sinzire mbabarire. Mbabarira rero naraje ijoro ngo ndagutura amagorwa yanjye. Erega n'igihe mugabo mukaga bavuze. Cyakora ndumva nduhutse. Turaganiriye unyuka umwuka mwiza none reka nkureke wisinzirire. Ngaho muramuke. Ariko uzahora uzirikana rwose ko irembo ryanjye rihora ryuguruye. Sibyo se? Igihe uzaba unkeneye rwose nzagufasha n'imbaraga zanjye ko zingana. Urumva? Erega ndacyagukunda kandi nkakubaha. Urakoze cyane rwose umpaye umuti w'ibitotsi. Uri nka mushiki wanjye ntagize. Yewe. Ngaho uramuke. Uraraharyana. Uraraharyana nawe. Ahataryana harara umwanzi. Mukamwi. Erega nawe uhari. Ariko uramushakira iki ngo ngiguhereze? Agira ngo nzaniraho amazi yo gukaraba. Yewe reka njye kureba. Ego akabindi kari barangura. Nta mazi arimo. Erega Mukamwiza yagiye atavomye. Ariko nk'ubwo uwo mukobwa aba yuhuhiye. Aha. Uwo mukobwa wa udahana akaba atangiye kwigira icyomanzi. Nzaba ndeba. Erega numvise ambwira ngo agiye ku maduka. Ariko ayo maduka ahoramo aba yagiye gukora yiki. Ahera ko atazamukoma ihango agakura yimbwa yiruka. Nzaba ndeba. Naza twanda y'indaro nka mukuru we. Nzaba ntazi kureba. Reba nawe yabonye umwanguro. Byose ga nugutayanjwa. Mukuru wese simba nushaka umunaniye. Nabonye azatarwambaye. Amaye nka sebumba. Yaraje ntimwambwira. Ariko kugasuzugura umusigaranye. Bakubwiraga se bakuvanye hehe? Ni wari wagiye iyo zahiye? Aho mpindukiriye se kuki mutambwiye? Bentere. Yewe noneho gatura mwakwa. Iyi cyamugejeje hano da. Kwagira ngo yarakupitiwe. Ngo na mahoro ariko yamuzanye. Nta mahoro ntayo. Ntayo rwose. Nabonye azabogoza. None ubu yazindutse ajya kuzana Rutikanga ngo muterere utuyuze. Ngo abayikise umwana wanjye. Mugozi kandi yamutishye. Ariko humbura uvuge. Acitse ururimi. Ngo bitese kandi. Ariko ndavuga iki ko yaje dutura amarira ngo umugabo yamunaniye. Uze kumwibariza ndetse ubu ngo barenda no guhindukira agaruka. Yemwe bana. Aho wenda bose bo baje. Umenya ari bo baje. Muraho. Muraho Rutika. Komeza uzi. Ndaho. Rutikanga nkuru zindi uzaba impumuro ndaho. Komera rwanda. Niko mbyumva. Ndacyari kimeze misande gahiga nkano yijisho. Bayina Kamayire se niwe wabikwigirira. Raho Kamayire. Muracyabaho neza. Komera. Komera. Gira umugabo. Ndamushimye. Ariko amwitinda mukugize. Ubugira ngo nakunanirwa nubwo nshaje. Amashyengo ni yayandi. Murakomeye ariko. Shobora rero. Taho. Kugerageza tukarushya neza. Nta mahoro ariko Rutika. Gaho tambuka wicare. Yampaye nde Kamayire. Reba muri kagacuma ko haba yari kirimo. Niki? Akira Rutika. Yakoze. Turaho. Aho nibirwara. Ko ntabwo. Mvuze ntindikiye wa mukecuru wanjye ari kubuca. Ntararwaye. Anze gupfa no gukira. Ese nyine ageze kuki? Reka rwose ntabwo ari kubuca. Sinabuze ko yanze gupfa no gukira. Aho kuriya ndwara yewe ayirwaye iminsi. Ega wenda n'izabukuru zirimo. Nta cyazambye isaso gusa. Ariko nyine ageze aharenga.
umva akira basi nagiye kwasura bitewe ahubwo n'uriya mwana wajanganyira agakubita Mariya wanjye rwose none nagira ngo turebe ko twamugeragereza nahisemo rwose kuza kwishakira ngo twivuganire reka n'ubundi ruriya n'umwana ntiyabivamo wenyine mbe Kamaye uwo mwana ari hehe Muteteri we ariko arihera mwabonanye yewe Muteteri waje ukaramutsazo reka njye kureba icyaho ugiyeho niko Muteteri ugiye kuki gituma utaza kuramutsazo uragira ngo wabe nyitukira ngo nakureze nabi yaje nari ngitongana na Mukamwiza witotombaga ngo yaje Kigali kunsurara ibyo byihorere n'amabanga turaba tubisubiramo niko Muteteri kubona umwana aza gusanga gufitiye ubwuzu maze wowe ukanga ko aguhobera ukamukora imbagara nta soni kubona ngo umuhisha mu gikari boshye umuja yego agira ngo se mutereke muri saro boshye mutako nta kirori mbonya cyangwa wanze ko abasirimu bawe bamubona bakamenya ko muva indimwe papa ubwo so ubupfura n'ugusebya bakubyaye nyabusa niko Muteteri ko ndeba wahishe Mukamwiza muvukana akiri muto nyoko sengiriya wazinze ubunyuko nazo uzamupfurika he kandi arwaye kuza ariko bo bansura mbana batumi maze ndabihannye bose nabo kunyongera ibibazo gusobanuye ubuka bagashogoshera ngo baje umwana wa Kampaya nawe umukobwa cyose muti ubwo urumva uzigeze he nayo marere imikurano simbanyisho erega shenge nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi kandi arashyuha ntiyibagirwe wabo wambeho maze byose byo byanzinduye kanigire kure ibyo bakora nibyo binyibabarije bindi ntacyo bimbwiye nibyo koko gira ubasange batarambirwa ariko rero umwana wanjye nutisa muza gusandara umenye ko agasuzugura ari umwanzi w'umutekano kakaba ikivumbikisho cy'urwangano n'inzika idacika ngaho tusanga abo basaza erega ni naho bihera kubona igihe wazyuka butararamutsa so ariko ntabwo uzi biguteye yewe dore ngaho ndagiye ugamenshire genda wapfuye uhagaze Muteteri mwana wa bravo yego aho waziye amahoro yego ariko siko ko nemwe mukibonana nibwo tukibonana da niye cyane kuri agasambi icara ku iki kirango mwana icara inda ngaho inda mwana wa anatanga imbuto aseka Muteteri agatetera umugabo ashatse sinamenye amahoro ahinda mwabo bazatunganirwa Muteteri n'umugabo we bazira umwanzi bazira umurozi bazira umugome n'umugambanyi bazira umuzimu w'umugore bazira umuzimu w'umugabo bazira umuzimu ugambiriye kwakindura wabonye ubwo ariko akada bafite uhagarike rwose ntacyo babaye rwose barakomeye bafite amagara mazima anongere nzigerageze Muteteri arasekera umugabo amahoro arahinda mwabo bazasazana babyane kobwa babyane hungu maze bashyame bagubwe neza Muteteri ateteri azicaza amabuno yombi akikiye ku bibero akata nta mishamire rwose n'inzuzi rwose akata nta mishamire rwose nta mishamire ya Muteteri ariko se rutika nzi ko mbona ari mbi twongere tugerageze twumve ngero urebe Muteteri amahoro yavutswa n'umugome w'umugore arazira umurozi w'umukobwa umugirira ishyari arazira umurozi w'umukobwa umugirira ishyari ko yamutanze umugabo yewe ushobora Muteteri
nunzuzi urabona ruganima reka rwose ntabwo ari we ngaho Muteteri gira ushobora uwo mugome w'umurozi ni Mukabagoro akaba agiye kuntwara umugaro ngira wuhiri ngo ngire ne uri kandi imbuto wa gicucu ariko ntibiteranyiriza ubusa mwana wanjye Mukabagoro intama y'Imana yakurogera iki ubwo urabona ko umuntu mupfidimwe yabaguhora iki Mukabagorora uri umurozi uri gicucu imbuzi ntukanga umwana ntutinya umwangavu umusore ntumurebera izuba umuntu zikoma ihangu ntutinya umugabo ugahekura ababyeyi ntawe ucyaka urutega umurozi yahabwa na nyoko naho utoje uwo mwuga niba rero waroze umugenzi wawe Muteteri ukamuha umurwe ngo umugabo amuhurwe ukamuha umwanjye ngo umugabo amwanjye ari we watwara niba warabikoze utyo yerekane nibigaragare dufate ibara ryawe muri indabo wabonye ruganintwa azibonye ntababwira ubwo se siwe nabeshyaga utika ntazi kuzitera ariko ndabona zera zigira ziti ngari numwe pe nta nubwo yabirota mu nzozi yewe mukobwa shakira mu bandi Mukabagorora yera de umuzi bibisi yo yanduze ceceka wita uko ndi mukobwa kandi ari umuvandimwe wawe umukobwa se umukobwa ki ntatwite uwinda sinyarwege kandi akaba yegeka kuri sinamenye yego baba uravuga yo mwana wanjye kubera agahinda uravuga nyakurekwa kubera umubabaro uceceka nacyo twongere tugerageze tubiburabuze turebe maze yishirira agahinda nongera mwana wa ngera wuhire ngaho ngiye utanga indi buto Mukabagorora kuri we atwita umwana basinamenye barakundana biyemeje kubana maze uburiri bwa Muteteri bugatetaho Mukabagorora akaba umugore ugorora uwangiye abandi akamwitwarira ngaho niboneke burendagwa oyada oya rwose ntabwo ruganintwa ntabwo ariyo rwose ndabona abantu bakundana urumamo gusa ariko ntabwo bahusha amayira yewe umwana ntabwo ari uwe ntazamutwara ariko uzi ubusa ibyo ari byo byose rekeraho ukwiyamira ubu se dufashe ikibutika urabona si yindi uriho idasiba idahosha ituruka ku gikuku uruhanze uruhanga rwa sogokuru mve hejuru y'Imana rwa data mutemba sibo ndagira ngo ndagurire uyu mwana namunyereke ibara ndaguye turashaka igitera indeshyi mu rugo rwe turashaka igitera induru idahosha ngo abone agenda asekera umugabo yashatse nk'abandi bategarugori ndeka nose niwe nyereke ababyeyi beza n'uduhe ibara muri iyi ndago wabonye ruganintwa ndazibona dore umukobwa ushaka umuterekero dore umukobwa wapfanye agahinda nka sarugara rwa nkumukomo yapfanye ishyari upfunyikirwa ikimwaro agushyanga inyuma y'ishyamba dore niwe utera indeshyi mu rugo rwa Muteteri arashaka umugabo ntarikenga icyaha cyohe Mukamitari watwaye inda y'indaro bakamwohera na mbere hose bari bamumbwiye ga none kandi dore si wowe wenyine mundaguriye ariko arashakira iki ku mwana na mbere hose niwe wamuteye umwako amugenda aho atuma twayindaro nkawe yagaragaye se kandi turamuterekera tumuha ibyo ashaka maze acubye uburakari katurebe namwe ya data mutemba ngusabye nsindira Muteteri nyereka ibara rye duterekere Muteteri nakubwe neza
Mukamitari tugusabye tuzi bashaka ko bakwibuka bazabigukorera uyu munsi ndetse bitari kera bitari kera ngaho twereke ko uzaga kuri Mutetero ukamuha amahoro akagubwa neza agasekera urwo yashakiwe maze kwakira umuterekero rwose ahubwo rero nturebe inzuzi ndazitera uti baririmba mu mihigo dore ngizi inzuzi ntazi nongera gutera reka ahubwo tubanze ducyure ubuhoro maze dutekerere uyu mwana nakwagikorera urabizi si byose ngira ngo mutere hakiri kare njya kureba wa mukecuru waheze mu kirago nibyo kuko ubwo se nyine Rutika wasobanurira uko ndi bubigenze ariko ruganirwa nawe ngana utyo ntabwo ubizi ntabwo bibizi rwose urashaka inzoga mu gacuma ibishyimbo by'inkarabo ku kirori cy'umutabataba hanyuma rero uhe Mutetero bitange gute se kandi ariko ye urabishyiraho usa kwereka yewe ntabwo birwohe rwose urabitereka aho wibakiwe umukobwa nyine ugomba kubaka se Rutika nukuruga n'intwa suko ntangaza rwose n'ubwo uri mukuru urareba aho umutegurira nyine hanyuma uvuge uti Mukamitari umukobwa mwiza ngwini wawe umvise uti Mukamitari umukobwa mwiza ngwini wawe dore urugo rwawe se kagororoka tugahaye urugo uti niwe mugore Mutetero ni umuja wawe no ukamirwa niwo ubiganza bigahamariza se kagororoka turakwisabira ituze Mutetero nagira amahirwe azakwitura bazakubagira basya umutsima dore n'abaje kugutura mwumvise aho rero niho Mutetero aza gutanga rya gaburo inzoga urumva ukanimba wumvise Mutetero ndumva naho rero agakobwa we ukagira uti dore inzoga yawe dore ibiryo shyira weza n'ibyitakumeho uti dore ndi umuja wawe ngwino ufungure mugore mwiza genda kwisabira umutekano ndagusenga amahoro mu rugo rwanjye wabyumvise iruhukira ubwira wumva ntavunika ntabyumvise ahubwo muntindiye kubikora ngo mpite ntaha dore buranije sinzi ko mbona imodoka urayibona rwose nta mukobwa uva wamuterekeye ngo agire ikibazo mu nzira ewe ntuhagarara kwibona rwose umurabyo yatinda imodoka zo amatagisi sinabonye yarabaye urufaya ninjye waje ahubwo jya ugenda urw'amaguru kandi nshaje ahubwo reka ngende ne gutinda Mutetero karama hari icyo nari nagiye kukubwira nugera imuhira maze gusasa uvuge uhagaze imbere y'uburiri bwawe ari nawe ukora ku ivuriro mu buryamo bwawe ugira uti utemuka ari n'umukandi Mukamitari uti Mukamitari umugore mwiza ngwino uryame ku buriri bwawe dore nashashe ngwino wiruhukire n'umugabo wawe sinamenye nibyo nta bindi ariko uramenye amenye ntuze kuryama mbere y'umugabo wawe gusa najya kuryama ndasigara nicaye reka da yankingira na se kandi nshaka ko twiyungira ijoro simbabujije ma abakiri batoze data ariko umenye ibyo ari byo byose utangiye ku buriri uburyo wikerereza amabikoresha mu cyumba ibyo nta bindi ruganirwa uwo mukobwa mukorera ibyo ngibyo nibyo bakoze Rutikanga reka nguherekeze yewe ndihuta mfite abashyitsi muhira kureba n'uwo mukecuru urabeho mama ngaho murakoze nibaguherekeze utunganye buriya nta mukobwa turi kubaho bamutekeye ngo yaba mu nzira nanjye mpise ngenda mama se niba mutegereza ubwo turahura musezereho nuko ngaho mubeho nzamwumva
muteteri we. Karame. Mbese wanyuze he ko nagushatse sinkubona? Yewe twanyuranye. Nacyamye kwa Bukura. Ego hagarara se ngusezerewe. Erega mama muracyaraga kumi. Uracyabasha no kwiruka. Wishinyagurira. Urumva ndaturagurwa nk'imbwa y'impigi. None ngo ndiza makumi. Ndabyina mvamo. Nyamara nibyo. Nahuriye na nyirakaje mukanyamugana kandi umurusha imyaka ra. Ndakiraho se nyine kunyogeza ntaza guhimbarwa ngaca ikibungo maze ngakubakaje. Yewe ngaho duhagarare gato iruhuke. Oya nyabo. Sinshaka kugutinza. Udasanga imodoka zagusiza ukongera ukarara. Yewe byo nibyo. Wa mugani wasanga barutashyemo. Erega shinge umugabo n'umwana wundi koko. Ngo utamuza aramubwira ngo merekeza njye kunywa. Hanyuma se byagenze biti muhira. Arambeshya nkubise cyase muhanuka none nditahiye. So wese wamwizaniye? Amfunye cyamazi reka ngende. Twaterekereye ambwira n'ibindi nkorere muhira nuko ndapfa kugerageza. Aho ni yagupfunyikiye ibiti bakaza kubikwirukanana. Reka da. Na magambo mvuga nterekera gusa. Yewe mwana wa. Reka byose ni ugutayanjwa. N'amashyengo gusa. Njya mbona so ajya aho ngaho akanjagizwa. Ariko simpamya ko hari icyo bimaze. Si we wenyine kandi bose mbona banjagizwa baterekera babandwa. Sinamenya none se wagira ute? Gusa urumva nabireka no gupfa kugerageza. Nakubwira iki? Yewe erega icy'ingenzi cyakugirira akamaro no gutakamba ugasaba imbabazi. Ukamwihohoraho. Ukamwemerera amakosa yose maze nawe akabona ko ushaka kwisubiraho. Burya abagabo bakunda umugore wiyoroshya. Genda rero umuhendahende. Umuguyaguye. Umwubaha umukunda. Umwihanganire. Nta wundi muti wo kubaka keretse kwihangana. Umva? Ndumva. Reka nkureke. Ariko rwose uramenye mwana wanjye ugabanya agasuzuguro wasumbije ubupfura. Reka ngende nibyo. Ariko wowe uzahora usuzugura umugabo wirata ukejye kuzubaka. Zaba nkurora. Ariko ko yewe numvise rwose kandi nzabizirikana. Ubu ngiye kubundi. Ubyemereka. Cyo ngaho boneza ataha utaza kubunguka mu gicuku. Ndagiye. Maze uzagaruke vuba ntekerereza uko uzaba umerewe. Dore nta mutima mwiza nsigaranye. Humura ndabigerageza mama. Erega mama umugabo ntacyo mupfana. Ubundi bwo ntacyo rwose burya iyo akubakiye uramwubaha. Ese ubundi umugabo ugukamiye wamunganya iki? Yewe byo ntacyo shinge. Yewe numvise reka ngende dore burije. Ngaho nyaragariza. Amahoro mwana wanjye ngufatiye iryo buryo. Nawe umusigara yandi. Kandi humura nzagerageza. Nyabune wihangane mwana wanjye. Ndashaka kubaka we guhorana agahinda. Macari. Ereka Macari nta uri hano. Bane mukabaguru ukiri hano? Bane mukabaguru. Uracyaturamye hano koko nta rusoni? Uracyaturamye wanjye? Apa. Ubundi bazi ikintu kipara hano koko. Ego. Nakubwiye ngo hambira ugende. Wowe nanjye ntaho tugihuriye. Ariko abantu bamenyere ko abatonga ye. Wowe ntunga mu rugo rwawe. Ndiko mutete. Wanunze tenyabo. Nagutunga. Nakugiriye akabanga bwa wundi. None ngushaka kunsebya ndagushandaga. Maze ubwo bego mushyire hanze. Ego ntungawe. Nta gasoni. Amaze niba ntagutunze ubuturamye wanjye uhamarike. Watumutse ukagenda. Wavuze ko ari jye wari ukugizera. Ongera iki se wagusaba utishoboye. Gahe amafaranga yo guhaha ngo ningo ategaburo ryanjye. Ntiwarya gase. Gahe nguriza wamangaye ngategeza amasagahira mu kirere ntunyishyure. Gahe ayo mburira mu cyumba cyane nabitse. Yatwawe nande se. Ngaceceka nyabo. Nkakubamo nkaguyishira. Kwibisha rero noneho. Ceceka wawe. Nta warubara. None ngurantunze. Ceceka wibeshya aho nyirabusa we wabusawe. Kora wankozi yibibiwe. Niwe wanshatse none reka ngutake. Ngurwishyigishara rusoma. Hanyuma se. Ceceka hose. Sijya wagutunze. Ceceka uranjijikisha wanjye mukabaguru. Ceceka.
sijya gutunza uri imbwa mbitagere epfo na ruguru nta faranga ugira ushomera ngende imbwa njye mbwa none waboneye akazi ukabona n'umugabo nabwo ari byo umugushyikirije usangire gutera amabuno mu kirere nishano koko rero ni mu gihe mama amaze kubyimba si ngo ni wowe wanshakiye umugabo muka ngo ni wowe watumye mbona umugabo ni jyewe ko papa ngese nari nyobeye kumwishakira wamubonye ku mayeri koko ntubeshya ndamaze ariko naramubonye uri n'inyagenge koko niwamukubiranye se ukamufatanya na bene wanyu ukakurongora twita inda ari nyarwege umenye iyo twite ureke kwihoma ku mugabo wanjye nta kindi uritonde di ntabwo niho masi ndi icyondo uwo nakunze niwe nzasanga mva ko ari wakunze nyine sindambirije rwose kuri sinamenye wawe yankunze kera mbere yawe yagukunda nawe aba yaragutwaye hayi papa nanjye iyo mbishaka mba mushengereye tubana ndetse urugo rwacu rutemba ineza ziri nabumbiye mu nda yawe ikaba igiye kuruha inkongi iyoroshye di itonde se ibyo se uvuga ni ibiki ndavuga ukuri kwambaye ubusa kandi mugira hanze nk'induru si wowe wanyikorereje reka nkubwire n'akari murori nkubwire n'icyo wambariyeho yewe nubundi singa ushira amakenga ngomba kuba wambariye ku birozi ariko abantu turi babi koko kandi ngo se ntigira inyiturano niba ukibimenya se ese wagira ngo bakwitire iyo utagira keretse bakwituye nabi ntawe wagira neza keretse uzi ko umukuramo inyungu iyo wikise kuri kabutinde ubu se ko ngucumbikira amafaranga umpa wabusa we cacaka amafaranga ibyo unyunyuzamo si bike di hari amafaranga ya buri munsi amasabune yanjye ukoresha ngo niyo wikundira itwere ryanjye wagize ibyawe amavuta yanjye niyo anogera umubiri wawe iyo wikise imyenda ntira nkayikurekera kubera kwanga kwambarana nawe kukundi utase washanowe ndakuruta nyine inzoga nkugurira dore ko iyo washatse kunywa nk'igitega kamwe basi n'ibindi sigaho di twarabamenye yishe imondo horateceka waranjogoroje none ngo urantunze iyo utumva kase ukagenda cyangwa uko nkwirukana kuki udahambira ngo ugende utegereje iki iruhukire ngiye kukubisa ariko kandi mu nzira nziza di igorose atari ukugenda nk'uwibye umurenzaho wera ibijumba nakugiriye akabanga ndaguhishira wamishyiraga se nari umurozi cyangwa nari umujura uri umurozi w'ibisebe ahubwo uretse njye wabaye muri uru rugo nkakwemeza undi waregama ninde hari umushyitsi uza akarara hano akamara kabiri bose ntibagenda bakuvumira kugahera baba bansura se nabahamagaye saba kundya imitsi gusa bajye barorera maze mpombe iyoroshye di komo na se baza bakuzaniye amaturu ukakira kuki utabatwama ngo bayasubizeyo hari ayo mba nabahamagaje iyo bakuzaniye urwagwa simbo n'urugero rugeranzura ngo muyatanyerezaho agacupa ariko wari uzanye ukamufata nk'igikoko kandi ibyo yagutuye wabibandarayeho ndajya umenya ibyawe nanga bashaka gusebya abandi gusa ntacyo mpfa nawe icyo dupfa si gito niko ejo bundi sibwo muri umuntu wawe yaje ukinuba kandi ukakirana ubwuzu ibyo azanye udushyimbo ugateka umusururu ukaroha hari ubwo se namwirukanye ngo bibe impamvu y'inshuro noneho utamwirukana se ntiwamuroshye mu gikoni se ngo ntiyabona harara ubwo si umuraranye n'umwana wawe ko ari nyina wawe da byari gutwara iki byose bikurebaho iki bavuze ngo atakwanduriza umwana inda ubwo si ubwirasi n'ubusirimu buboza inyo aho mukobwa ntawe ukuntereje noneho hawe nahanga no gusura iwanyu baragutakiye se rero ngo bawibaza aho bakuraza erega shenye ntawanga nyina ngo acitse amazuru uko yaba ari kose di burya aba yarakonkeje washutse kandi ubazanye hano ute kuko ko numva washatse kundenja ijwi yego nyagasani gusa noneho ugiye kwandusha we muhe ngo tugire ngo simpamya ko utabasuzugura sinzi ko baha icyubahiro gikuye umubyeyi noneho uzakibampere niko ese ubundi kukora kandi ukaba ufite musaza wawe w'igikonyozi kuki mutabubakiye ngo bave muri uriya mugina ngo mbese nawe wowe gutinya kujyayo ariko wowe ntibakuntereje agakobwa we oya reka nkubwire yenda hari inyuma wazikosora ukaganya ubwirasi n'agasuzuguro ese ku mubyeyi ari nkundi nyoko bukubwa aherutse ino wamufashe ute koko mva mbere ntiyagiye arira kuvumira ku gahera ngo hehe ni Kigali ese ye wibagiye ko nawe wari wamusasiye mu gikoni iyo ntagira impuhwe ngo mubwira aze turarane ntaba yararaye agigana n'amasafuriya n'amakara imbeba zimugira amajanja kandi hari umubyeyi nyabo ndekeraho tuvuge ibindi n'uwashaka yanarekeraho uko azagutaranga si bake ntawe uzakuzigamira akabanga n'umwe uruvugo se rwishe ndi ngo uruvugo rwishe nde ngo ruvu n'uruvugo uvugwa yigaramiye ntacyo bimbwiye di nta na busa byose bintwaye iki rwose ntababwira iki ubundi bwo wararangije ntacyo wikopa isoni n'umupfura warabineye washyize amaneko nk'amanyo ya mutama birakabije noneho gusabye imbabazi aho bigeze undekeraho rwose ntunsubire bana banza bihagije wangiza yifundigira ibivuzo koko wajya wakumva noneho mba natangiye nkubwira ko ugomba kumvira mu rugo uratandukira none rero aho ugereje uzana ibyankutse na bikara ariko si igihe wagusembuye ni wowe wabyiteye ibyo nkubwiye byose rero bitware neza nta rwango rurimo
ahubwo nabonye akanya keza ko kuguhanura wowe iminjiremo agafunyabo kuko hari umaze gukabya ubundi rero ugubwe neza utengamare mugore mwiza ushikame mu rugo rwawe usubize umutima mu nda rwose ntabwo ndambirije kuri Sinamenye nibyo se koko aya masiyo ndutwite ko Sinamenye yambwiye ko ari wowe nkunda ni rutabagisha naho ibyo Sinamenye yakubwiye ibyo ni ibyawe nawe rwose cyo ntacyo bindebaho kuki so utari wabimbwiye ugatuma niteranyiriza ubusa nuko atari yakambwiye igihe azasabira igihe rero narinje kubigusobanurira wahise unyanduruka nawe ishyizemo ngo ngiye kugutwara uwawe Namenya we ibyo tubyihore twihakabanga tubibike mu mutima guhishe mu ndimbwa ntimwiba ibyo nakubwiye byose si ukukwanga ni ukukugarura mu nzira nziza ujye udasenya uzize kwirata nabundi ugira amahoro ugira umutima ukeye singambire kuguhemukira rwose no kuguhemuza kugusenyera byo bindi kure cyane Ninjye wahemutse koko Kiro cyose uzanca zagitanga mu kabagoro aha reka ndetse nge no guteka neza tuze kurya no kunywa twishime koko tunezerwe twiyuzuze ndumva nduhutse koko ku mutima ubu mbonye agahenge ndumva nkeye mbaye umuntu mushya n'ukuri kw'Imana Sinamenye atinze kuza gusa ngo dusangire aya mahoro duhumeka Imana ishimwe koko reka n'ubundi ni iminsi igira nabi naho ubundi byihorere ubwira umwumva ntavunika nta kindi ubwo n'ubuhoro impundu ku gaseke data we amahoro arahinda mu rugo rwanjye ko kayiwe data ndishimye bitavugwa yewe ese mama ndaguheka ndakugirane wambaye umuzuke mpendutse undi pe nuko amagambo wambwiye yantashye ku mutima neza neza nzazirikana kandi igihe kirekire kuko nteye kwibaza nkisubiza dore uretse iki gikuba cy'inyuma gusa kikinyitirirwa ubundi umutima wanjye ubaye umwere neza neza nanjye rwose nibyo ngusabira ku Mana ubu igisigaye cy'imvuna rero ni kimwe nuko emeza Sinamenye ko nahinduye imyifatire kamwereka ko mukunda koko ako ntekereje ko we atabyemera bintera umushiha ngasamuranya na buri wese nuko byangendekeye ngatangira kukwahira niba umukunda koko bizaboneka kuko umutima ukunda ukundwa akazi utizigama nawe rero urwo rukundo ruzamutaha ku mutima uranshonga amaye se nabihamye nyamara nibyo gusa ejo ntiyanyeruriye akankurira inzira ku murima ntabwo nzi ukuntu ari bubyakire ntawe uzinduka ngo utahe ku mutima wundi ntushobora kumenya icyo agutekerezaho gusa ugomba gukomeza kwihangana kuko utarumya nta kuri intoki mu rujyo igihe rero utaramugaragariza urukundo runyarwo ntugomba kunanirwa ngo winube yewe niko kurangira inama nziza ubundi reka n'ubusanzwe n'ubusazi buterwa no gufuha by'amafuti mbese burya nawe uzi ko ufuha reka cyakora wongeye kwisubiraho mworohere mukundwa akaze pe rwose maze ndebe ko atazangarukira ra ahubwo ndumva asa n'uvugira ku irembo tangira gutoza uko uza kumwakira kubura musaba imbabazi ndabishobora se imbabazi burya ko ataye urugo ukajya iwanyu utabiramutse kandi utanabimusabye yego naho rero nakubwira iki reka nshonge ko yinjira naza ndamugwa mu nda ariko se najya kumuhobera akanyitaza nagirane reka twe kwiheba ngo waraje Mana mfasha ko kumuha ubutwari bwo kumuramukanya ubwuzu nawe kandi yemere ko ntabeshya data we hewe kanguka ariko Sinamenye ariko uranyabiriza iki muri iki gicuku uri maso ni maso nyine ubuse ntubibona Nyagasani ubuse mu mwijima ndabona yewe n'iki ariko
ko wambwiye wanyitabye neza. Nanjye nabuze ibitotsi sinigeze ngo hekira ijoro. Wamazi niba se wabibuze urabishakira mu magambo cyangwa uragira ngo nguheke nkuzembagize usinzire? Yewe njyewe ndeke nisinzirire. nagira ngo uragira ngo ikisi? nagira ngo tuganire maze umuri nyuma nisinzirire. Urumva nako nukurara mbunze imitima igihugu cyose nkakizenguruka. yego mama. yewe mfite amagambo yo kukubwira. Magambo kisi? nta magambo andemereye. haraye uzarugutwa n'ejo ni kare bitihise byo kugenda ndeke nisinzirire. ubwo wanyumvise ko kwikisi ko ari amagambo adasanzwe. yewe ntasanzwe koko rwose ni amagambo meza siname. wize kuvuga neza ryari se muti? kuva ejo n'imyaka tumaranye wize kuvuga neza ejo. gusa mbabare ntunyocyore ko ibyo nkubwira ari byo bikomeye. nabizirikanye kuva ejo tumaze gutongana ndicuza. niko ejo wavugaga ko inkuru icanye imirabyo none ubu nibwo wize kuvuga neza? ntabwo rwose wirakara ngo wahituze nambabariro mirindi koko. ntabwo narota nifuza gutonika igikomere cy'ejo. ahubwo ikisi? naraye ntekereza ndicuza ijoro ryose. sinigeze nguheka na rimwe ari n'ukuri. igishwi cyarenze kigwa mu rugo ntarabumva ibigohe. watangaga impongano z'ibyaha. ibyo byo ntabwo ubeshye. nibajije nisubiza ko ngomba kugusaba imbabazi tukigorora niba ubishaka. njye singoranye uzagororoke wowe waremaye imico. ni ukuri niyemeje guhinduka siname. urumva uranyumva? hakugwa wanshubije siname. ndumva ye. nahereye kuri Mukabagorora mwigororaho none yambabariye. rwose nawe ndagusabye siname rwose. ufashwe ute kucecetse? ndagutakambiye nkomeje. burya ngo uyigorora abashize impumu kandi usabye imbabazi arazihabwa. mbikubwiye mbikuye ku mutima kandi mbabaye cyane. wowe rwose nakweretse niyemeje kubahanagura. zemera inama zawe. amata uzankamira azamara igisepe. sinzagutenguha mba nkuroga. muba siname. kunda unyemere wambyeyi wenda gutsembeye rwose. niba nkubeshye nzicwe n'igihango cy'uko twashakanye. izo ni inama n'imigambo uvanye iwanyu se? ntawangiriye inama. nasanze dusenye nta nyungu yabyo uretse agahinda. uretse ko kandi buri wese aba yiyemera. ndabona imijiji y'urukundo rwacu ikirezi. nibeshyaga ko yacitse imbeba zayigugumye none siko biteye. ndacyagukunda siname. niba byari byo nyemera nta na rimwe nigeze mvugisha ukuri nk'ubu. ndumva nkeye ku mutima wanjye. izuba rirarashe rikesha icuraburindi ryari ryugarije ubuzima bwacu. urambeshya? ntabwo nkubeshya. uravugisha ukuri cyangwa urateta? iyo nkundira ngateta nkagutetesha ibindi bibazo byose ukabyihorera. mutetesi naguhanye? singuhanye singuhashya. naraguhawe ndakwakira nizera ko tuzabana tukumvikana igihe cyose.
ntabwo ariko byagenze. Warampemukiye urampemuza uransuzugura ndakwihorera unteza bene wanyu amacuti yawe akanyina ku mubyimba ukanyivuga hejuru nyamara kandi uje usanga ukamusanganiza umwaka bagenzi banjye ukabareba nk'ikimbwe haze bene mama ngo nibikapfira by'ibikatama by'baratumura urwevu mwene nyoko ngo arwaye ubuhera rwaye inda n'ibindi reka sinabivamo nawe urabyiziye nta ucira karoro rutega kiretse ngo abo wita abasirimu ariko umusirimu rutanye ko saba ari musirimu ki aha nzaba mbarirwa amaherezo yako gasuzuguro. Nyamuneka ndekeraho kuko numvise gusabye imbabazi. Nakwemereye guhinduka rwose kandi nawe uzabibona atinda gato gusa. Mwisabiye kuma akanya ko gutangira bundi bushya maze erega byose niwe ubitera. Ejo bundi ujya kugenda niwe wabaye intandaro bagarutse nta guhamagaye usanga urugo ari urwawe rugutegereje urumva. Ntashye nsanga watunganyije wanyiteguye nkubitwa n'inkuba bajije mukabagorora ambwira ko waje urundi wundi ngo wiyemeje kugorora kukanoza imico. Nabyemeje. None rero koko niba ubishaka tuzabana nk'imiserebanya urumva. Ndumva. Numbera mwiza nzakugarukira numbera umugore nzakubera umugabo. Ahubwo shenge ariko byihorere gusa ariko byumve neza uramutse utesha utweho gatoya wiruhukire sinzakuveba. aha dore igihe narwarije sinahera muri urwo. Ntuzibeshye rero ngo wishyamangaze kuko umeze nk'akatsi ko mu ruzi. Numvise wivunika. Wivunika nanjye nkwijeje ko ntazagutenguha rwose. Nta muntu uzawishe. Cyizere. Nzaba ndeba. Icyakora nanjye ndabyifuza. Dore igihe naruhiye Imana yari ikwiye kunyibuka ikampa agahenge muri uru rugo. Mutete. Karame. Rwose ibyacu urabizi. Uguciye bugufi tukubaka nk'abandi ntabwo byaba byiza. Ndabishaka rwose kukurusha ahubwo. Wivunika mugenzi wanjye. Ubwo hari n'irindi jambo ryiza ngufitiye. Ntibigize kandi. Nanarare guhishe kuko muri iyi minsi twari tumeranye nabi. Ngaho mbwira. Kutambwira se. Cyamaye nka data twataramye. Niko Mutete. Karame. Indigeze igihe cyo konka ntarabimenya. Ibyo aribyo byose ndishimye. Ishime shenge. Imana ishimwe pe. Ndashaka nanjye rwose ukuntu nishimye ubu ntabwo bivugwa. Ntiwabyumva. Ahubwo umwana wanjye nzamwita kwihangana. Ariko ibyo ni ibiki? Hari umugore wita umwana izina ko hita umugabo. Ariko koko wamwita ariko wagira menya ntuzamugenurireho. Ihumurire rwose. Umwana wanjye nako umwana wacu Mutete. Yego shenge. Azaba mbabazi. Yego shenge we. Are. Ikinamico.